rero twebwe muri famille yacu muri famille se iyo ubonanye n'umuntu bwa mbere yego ubwo ushatse kuvuga ko ari ubwa mbere mbese ubonanye n'umuhungu ngende sujya rata nakabibonye nabibonye buriya nabibonye nkikubona ndakubona uvuga ati uyu muntu afite imana nzaniye iyo rero twebonanye n'umuntu bwa mbere ariko umura nyine ngewe niba wenda waba mfiteho n'ikintu cy'ubwoba wifiteho ikintu cy'ubwoba umura ngewe ntago buriya ntago nababazanya nisho uwo muntu arapfa wagira ute arapfa gupfa nyagupfa cyangwa uri kuvuga nyine umuntu mbese arananirwa cyane wenda ukaba uri kwivugije wenda ufite nko kubikora cyane ukananirwa oya arapfa bagashyingura ubwo wowe ndumva ufitemo amahitamo y'ibintu bibiri tukaryama gusa ntihagire icyo ukora cyangwa se tubikore upfe niba nakubwiye ngo nzakwishyura nzakwishyura ubu bintu mpaye si 3,200 koko ubu ngubu urumva nyine nakwambura uwo muntu w'umusore wihaye oya ni ukuri kw'Imana erega umva nkubwiye buriya nayo gahunda yawe nakubwiye ngo kakabanza ka hahandi nge nzagerageza mbwira uriya mukiriya akugabanyirize kandi ukabone kuri make oya nge nzabikugiramo akugabanyirize nibura kuri makeya kabisa kandi nge ntago njya mbeshya mwana wajya unyizera niba ari icyizere ungiriye ukingiriye byuzuye apana byo kukingirira byigisha hari ikibazo se ntaribi kandi buriya na nimugoroba niyo nanakwiyambaza wabwira tunyoherereza agafanta ajya umenya ko ubwo nyine nuko nafite amafaranga ako kanya aya sawa ntaribi nge nakubwiye ujya unyizera kabisa aya ntaribi urinde ndakuvugisha ukanseka maze nta nubwo wakwicara tuganire wicaye wanyibwira ubundi nicara nta kibazo gusa usanze ndi umushyitsi ese uranyibwira cyangwa uragira nsakuza gusa nta nubwo wakwicara ngo tuganire wicaye okay akuriya mukobwa ngo napfa ngo
Chita. Nimeze bite se ma? Asore burya hano urahagwa. Uri hano rega ni hafi yo no mu rugo. Aya nawe ni cyo cyawe. Tacyari kumwe. Ase bimeze bite ko ujye wongera nkana gusanga ariko arantengushye. Ariko giye buriya kugutenguha nta n'umutima mubi. Iyo wankizeho ikintu niyo nagenda ngatuza. Hari ukuntu mba ndi kubara ibintu neza ndi kubishyiramo imibare. Buriya ahubwo cye gahunda hari akantu nkubiki. Acho ko kwemera nta byabireze. Hari umuntu ariko ngiye naguje nawe ndamubwira ngo aze guhamagara. Arangije buriya mpamvu se n'ubwo ngo warantengushye. Intuze ndagutenguriye yagutuburiye buriya ku giti cye ntago ari ngewe. Ahubwo reka nkwereke. Ngeze n'Imana ndakubonye. Buriya nabitekereza nkavuga Chita turaza guhura mu bwira imari mfite. Hano ruguru nahabonye imari. Nese ko nayikubwiye kuva kera none ndabaye ko nta kibazo Aho ndacyafite gahunda mwana. Sinabonye se utari mu kari. Yenda ifite hariya kandi ni ibyumba 3 na salo. Iyo nza ahubwo niyo tugomba gufata. Sibyo? Cyane urumva inzu nini rukisanzura. Wumvishe banga ngiye mfite. Tumubwira ati kora mu mufuko wereze yana. Sheri wayamuha. Nayamuha si wowe yarase. Oya ngere kamubwire bro. Reka nkubwire. Hari imari ndi bukwereke. Ni imari imeze ni ikintu kimeze neza kandi yishyurwa make. Aya niya bidahenze. Bro hari bidahenze se nta kibazo. Hari ahantu buri biwa. Nyine yego aya nese niba mumbe be yabikunze. Ariko ahantu yo kukwereka. Ni uruzungu extra. Amafaranga tuyafite. Umbasema. Wallahi reka nkubwire. Buriya nge umbaye nkubise nibura niba nka kaveni. Nahita mbikwakwanya nejo ukagira. Ibazo usanze nk'uburyo wari uri munyata usanze nayo ndi umushyitsi. Arega n'umushyitsi arakomanga. Ya. No muri toilette uzi ko umuntu akomanga. Ya nibyo. Gusa nyine biba byiza ko nyine iyo ubonye umuntu muri ka runaka gutanga ubusobanuro bari nibyo bya mbere. Ariko nta kibazo nakunyuriramo muri make impamvu ituma ndi hano aricyo bitwaye. Yego iyo impamvu niyo nshaka kumenya. Hano ni mu rugo. Mu rugo yanyu? Ni mu rugo. Ko nsikwala ni ibana. Yenda kenshi biterwa n'igihe mumaranye ariko nge tumuvandimwe turabana. Yenda nuko nari maze igihe ntahari. Nge naje nkigera hano n'ubundi urumva nazaga mu rugo numva ko urimo rero ndavuga reka mbi nigume hano muri salo nta kibazo. Gwenda mwagiranye ibiganiro bitari byinshi cyane ariko numvaga kubwira ngo afite umuvandimwe babana bla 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 numvaga nyine atari ngombwa yenda ni byiza ko nanjye mwibwiye. Okay. Nanjye nitwa Nyaminga. Ya Shanti. Dore ubundi reka nkubwire. Buriya nutereta n'umukobwa. Uzatereta umukobwa. Ariko nase oya turakundana. Shera abafite amafaranga. Ntazaza cyatugira cyo. Oya ako cyukora yabikunze nyine namwe ngo nta kibazo. Reka mbabwire ikintu ndi kubabwira ndi bubahe. Shera umwana wongeraho umusaza. Angahe? Shera veni. Shera veni ni karita. Narebe. Gize n'amahirwe ura. Shera yafike. Amafaranga si. Eka aya ntacyo bitwaye. Cyo bwo ubundi niba sheri yabikunze. Sheri wanjye ararekura. Yaranarekura. Kamana yafike. Reka nkubwire. Ibi niyo mpuye nawe ngiye mu kabari. Nta kindi kintu nawe nubwo turi nanjye niyo mpamvu akiri. Nasemo neza. Epfo byata. Aya ntacyo. Ufite umugore ufite swaga. Afite swaga kabisa. Nari nyine Chita nari kabisa. Ariko ubwo uze turaza guhuza ubwo nako kamanje hano na sheri. Utavuze ko utari bume nande. Oya nese bitwaye iki? Wowe nabwo niba yabikunze naza guhamagara. Nta rebi kabisa. Ari bini ngiyemo gato.
mara iminsi iricuma. Ndi no gahunda. Insi ndayicuma ibyo yigira. Ngo ndapfa. Nze ndebe. Kidumbani, wadumba dumba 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 dumba. Njye jya umbabarira. Hako rero iyo unyita kidumbari ndibaza wonganute. Wonganute ku buryo wirirwa ngo kidumbari kidumbari kidumba. Yenge wanyu. Akusesha kujisuzugura. Kujisuzugura. Ubona kubungana gutyo bwohereza uburenganzira bwo kunsuzugura. Ndakubaza. Kuba byimbye ubona bigukwije imyaka yo kunsuzugura ho. Ese goye n'ubyimbye. Akore kanje nkubaza. Ubugira ngo mwubahe. Okay, yongera wirere. Ubugira ngo mwubahe nkukure hiki. Nta nijana we waha umuntu, nta n'umuceri waha umuntu, nta n'akagati waha umuntu, nawe uri umukene mwubahe nkumarisha. Wafate ntukamenyere ngengera amafaranga peti. Ntago ndi nk'iwawe ngo nukunguru wo kwa landlord. Urumva? Ngengera amafaranga. Utazanamenyera niyo wazana na mama wawe bose namwishyura n'amezi 5 nkayaheza nkayishyura. Urumva? Kandi ibyo mbimubwiye wasanga uri kunyitanga injajwa nk'ubusanzwe. Mbese ukuntu kagira umuntu icyamibabwiye asanga ari injajwa nk'ubusanzwe. Ndabikubwiza ngo ugende ubimubwira ko mfite amafaranga. Ndabikubwira. Nguriza igihumbi se kuko nsuzuguye, kuko nsuzugura ko ncira isoni. Undi wo kububyimbye gutyo wagakwiye kubugira amagambo make, wagakwiye kubutavuga cyane, ariko ujyaho kavuga yerererere. Ngaho babu ngo yazanye ngaho ngo are ngo bagize basinze ngo ngabazana umukobwa. Uravuga reka nkubwire sibyo hari ikintu ngiye kunda kumbabazaho. Ntukajye umbwira ngo ndabyimbye. Njye nawe twakabaye inshuti ariko uhora unyibutsa ko mbyimbye ngo ndatumbye kandi nawe ni kungana. Nawe ni kungana ye. Ndamaze. Urabyimbye urabyibushye. Nawe na babu. Babu nta nubwo umeze kimwe. Ndamaze. We ni n'umwana mwiza. Ndamaze. Yamaye na thanks. Wese wamaye. Inanye nayaguha peti. Nayaguha nejo nkongera nkayaguha, nejo nkaguhereza ndi, buri gihe nkaguhereza ibyo ushaka byose. Hakubura ngo gusa cyuzi no kuvuga nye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 n
kandi nzakuvuna nzaguhona yewe reba Nzaguhona. mvuna do ndahagaze imbere yawe mvuna uku ndeba mvuna gira icyo ukora se gira icyo ukora unaguhonda baba runkubite njye mba runkubite ako sha nzaguhonda reka nkubwire naguhonda simba nitambukiye ukanega kandi umbibwiye mama wavuga ngo ndabeshya reka nkubwire tambuka genda uzi kugira gusa kuvuga genda se mvimbere rero ukajya umenyera uzi kuvuga genda mvimbere se ubundi se wanyitambika iyo uca mu yindi nzira nishaka kubura uwo kwa Landlord biba bivuze ko ugomba kumbangamira wamaze ngegera bwira uburyo yabonye umukobwa mwiza aramukunda ya nyine rero ndabwira bro courage nkabona nyine yabishyushyemo ndabwira nta kibazo umwana uri hanze y'umujyi akenshi nyine akunda kuba ari seriyeze yakumbwiye ibintu bimeze bite nyine urumva nk'umujama tubana yambwiye mfite umwana mwiza turi gukundana ndabwira nyine ya kubaho uri singo uri umujama byongeye wifitiye ubushobozi biba byiza ko nyine waba ufite umuntu kokipa umuntu muvugana kumva nyine urabohotse ko nyine numva ni byiza kuba nyine afite umuntu umwokipa kandi akunda kuko deja Alan aragukunda pe okay urumva nkaye nk'umuntu tubana umunsi ku munsi sha sinabona uburyo mbikubwiramo nyine ariko ndakeka bimwe agerageza akabikwereka ko agukunda sha noneho uburyo
ngiye nk'iyo tuganiriye abashaka ngo ikiganiro kibe wowe ibindi byose bihagarare. Ko bigutunguye se? oya Shaka gusa nyine ni byiza ya gukundana kwizerana nyine bituma habamo cya kintu cyo kuba limite ku bantu bose. Usanga yenda ejo uri kumwe n'uyu ejo undi uri kumwe n'uyu ariko iyo ubonye nk'umutipe nka Alan umwana mwiza akakokipa biba ari sawa. okay. Meze bite se bro? Inzanye umugati. Uzanye wa mugati tujya dukunda kurya. Ntabwo ari wowe mwana ibi nari ndi kubwira umushyitsi. Kira amata. merci Twavugana se? Ikibazo. Man barumbwire kandi ubwize ukuri. Wamubwiye ibiki? Mubwira ibiki se wasanze mubwira ibiki? Ndi kukubaza nsanze uri kwivugisha utuntu twinshi ariko muri kurebana yererere ibiki n'ibiki barumbwire wamubwiye ibiki? Hasi ngiye ikintu nibaza niba ari umushyitsi wabisobanuye ngo niba udusiganye nsigare n'abayikiranye. Wari ukwiye kubikiranye kubera ko ntabwo nigeze nkubwira ngo uvuge ibintu byinshi ukura nk'akantu kavuga utuntu twinshi umuntu atamenya n'utwari two. Ahubwo mbarumbwire tuvuge gake. Ahubwo mbarumbwire ngo wavuze ibiki? Nta kintu nigeze mubwira. Ngiye twaganiriye ubuzima busanzwe mubaza amakuru nambaza bimeze bite ambwira uburyo yishimiye hano ariko nta kintu cyawe twigeze tuganiraho. Buriya njya nkureba nkakibibazaho kubera ko hari igihe umbera akaryarya. Ubundi twanabihereho uri kumbwira ati yego ndaza kuza magereho mfata utuntu nongere ngende. Wakabaye ibyo bintu wabifashe ntujye mu byo kumuganiriza ahubwo ugacece kukamwihorera. Nkamwihorera nyine akabona ko namusuzuguye. Kubera iki se kubera iki? Wowe wari uramwihorera ukamwihorera yagira n'ijya kubaza ukamwihorera. Ntago bivuze ngo ujye kuvuga ubwo wareka wagiye winjira mu buzima bwe uramubaza uva he yare byagenze gute. Icyo ndi kukubaza wamubajije iki cyangwa wamubwiye iki kuri ngiye kugira nayo mbona uko. Ngiye banzu nyumve nta kintu nigeze mubwira cyerekeranye na ari. Sibyo? Kuko ngiye twavuganye ese ngiye ikibazo mfite. Nubuhe bwo bufite butuma uri kumbaza na pressinga nawe. Ibyo se birakurebye nyine birakurangiye niba mfite ubwo. Ibyo birakureba. Icyo ndi kukubaza nyine ngende kubaza wavuze iki? Wamubwiye ibiki? Ibyo ntabwo ari ikibazo cyoroshye ntabwo wakinsubiza. Ese ubundi ngiye nkubaze.
kumba numva wanshyizeho pressure mwana uko wagira ngo inzu yishyura wenyine ngenda ubwiye nyishyura yewe aka kanya mbwira nyine nge nyikurekere nigendere niba ushaka kujya uzana abashyitsi ukabanyamwigendaho simvuge ukamfungisha umunwa mbwira nge nyigusigemo nigendere akora n'ubwo umuntu ntakajya avuga niba nzamutse niba mvuze ikintu wenda bitewe n'umujinya ngo nawe uziture ureactinga bigize aho ngo igira nk'ari we muntu ugeze kuba wishyuraho hose menshi kundusha bivuze ko ugomba kumbwira gutyo ibyo ngibyo bivuze ko ugomba kubimbwira icyo ndi kukubaza wamubwiye ibiki ngewe namubwiye ko uriya musista nta kintu twigeze tuvugana sibyo ahubwo aka kanya twabaye turi kuganira none ko nsanze murebana nyine uburyo twarebanaga ni bya bindi bisanzwe by'umuntu waraye mu rugo nge ntanabizi ahubwo we wambwira byagenze bite n'injoro nkaboneraho nkanakugira inama ariko ntuburane ibintu by'amafuti bitanagufitiye umumaro njya nijoro se gahunda nyine gahunda kwaje wakubise nkabona arata pressure wari urimo nshyiraho wari uzi ko nagukombeye isahani ariko nyine urumva ari akantu kabura akantu kabona mu kandi hari akantu kabuzemo kameze guteze ndabura nyine nkugira inama rega mari nicyo ubundi inshuti zibaniraho usa nk'izerera fakani imva uriya mukobwa anyway ubwo rero kugira ngo njyeho nkibwira amabanga yanjye yose ngo nabikoze uko nabikoze uko ariko nabikoze ahubwo nyine nawe reka kubimeneje uvuga ngo ibiki n'ibiki ariko nabikoze mu buryo bwanjye gusa nyine abana akantu kamwe akahise erega nge Alan sinzi impamvu utari kunyumva aka kanya nge tubana nk'umuvandimwe kandi noneho tukabana mu buryo bwo gufashanya cyangwa se guhugurana niba wowe uzi yuko hari ikintu cyaba kitagenze neza mani ngiye wandabura nkakugira inama kuko urabizi nge ndi macuwa kukurusha kandi nge nabonye uriya mwana ari hejuru ari hejuru nyine ko ari umunyacyaro se bivuze ngo buriya nta bwenge azi ubwenge no kukurusha no kurusha abandi bose baje hano urumva aba azi ubwenge ntagacakura buriya yanshanze mu mutwe yancuragurikije niyo mpamvu uri kubona hari ukuntu biri kuncanga kancanganyikisha rero ntagacakura yakubirinduye rero njye namubonye ndavuga cyakoze sha Alan sha sinkubeshye ibintu byose wamutayeho ntabwo byabaye imfabusa uriya mwana umeze kuriya uzi ko ubu usanga abana nk'abariya bateretwa n'abo tipe man baba bafite n'amakebo ese ko numva bamumenye ibintu byinshi ubundi ashwe nyine ni ukuganira bisanzwe mva bro tubyumve kimwe ntakirobera gafi ngo nurangiza kwerirwa unukiriza amazuru ushaka kurya tubyumve kimwe kabisa tubyumve kimwe ntago nakubwiye ngo uriya mwana cyo kumukora ubushakashatsi niba ari hano n'uwanjye naho niba ukeneye uzuzana uwawe uretse ko bitakunda nyine agomba kuba hano ubari hano n'uwanjye tubyumve kimwe ntusagarire oya nyene urumva nge ntago narengera namubajije bya bintu n'ubundi byo mu buzima busanzwe kwako nyine urabona we simundi ko ari byo none umuntu wa mugani kuki ubwenge ntari kubugira ibyo bintu wagiye kubimo baza gute nyine urabona hari ukuntu umukobwa abona wisanzuye nyine uri hambo noneho nyine akajya yirekura akakubwira utuntu twose ari ibintu bya bintu njya nkubwira nyine bisaba ngo kugira ngo nyine umukobwa yakwisanzuyeho oya nyine kuganira nyine kuba yambwira yenda ngewe ahantu nahakunze uriya mutipe mubana nabonye ari gentro ni bogari urumva ari kuvuga ngewe se noneho nkahita mvuga ati ugonze ubwira utundi yakubwiye n'uduki nyine urumva njyahuka akabazo nahise mvuga ati wa muhungu wanjye amaze gukura mu mutwe buriya rero ko batangiye kwivugisha gutyo mba nakomfirime nahise siyo mpamvu nahise nkubaza ati nijoro byagenze gute nanjye nahise ngira amatsiko nawe reka nguhe igisubizo nakomfirime wakubise ubwo nyine uyu munsi we buriya bintu nakubwiraga kariya kazi turagakora kandi tugakore neza kandi uyu munsi turarya bya bindi yego ko